ndabasuje kandi abifuriza ibihe byiza nshuti zacu umwe mudukurikiyemuri mu rwanda no hanze y'igihugu cy'u rwanda ko updf ni igisirikare cya uganda cyavuze ku byo kuba cyaba cyarohereje muri republika demokarasi ya kongo ingabo zo guha ubufasha umutwe wa m23 gisirikare cya uganda updf cyanyomoje amakuru avuga ko kimaze iminsi cyarohereje muri republika demokarasi ya kongo ingabo zo guha umusada inyeshyamba za m23 kuva mu ntangiro z'uko kwezi hakwirakwiye amakuru avuga ko ingabo za updf zambutse muri repubulika demokarasi ya kongo ku bwinshi ziciye muri terefone ya rucuru zijya guha umusada emuventura ihanganye mu mirwano n'ihuriro ry'ingabo za guverinoma ya repubulika ya demokarasi ya kongo aya makuru by'umwihariko yakwirakwijwe n'uwitwa habyarimana Mbitse alias jire murumba wo mu mutwe wa cms fdp uri mu mitwe itwaje intwaro repubulika demokarasi ya kongo yise wa zarendo ngo ifashe ingabo zayo guhangana na emuventura umuvugizi wa updf biciye mu muvugizi wayo burigade genero felix kureyge yatangaje ko ibimaze iminsi bitangazwa na murumba ari binyoma ati updf iranyemoza ibinyoma bikwirakwizwa na bwana gire murumba ko updf iri muri Rucuru mu kugerageza kugaragaza ko ibyo avuga ari ukuri akoresha amafoto y'ingabo zacu zari mu zigize ingabo z'umuryango w'afurika burasirazuba airtel gde naari felix kurayigie amafoto murumba angamaze imisi rerwakwirakwiza ngo yafashwe ubwo ingabo za uganda zari ziri muri EAC mu ihuriro ry'ingabo zo mukarere ka afurika y'burasirazuba zarahitwa tsengero ku muhanda uhuza imiji bunagana na rucuru na goma aho kuba isake yzemagiraati murumba usanzwe n'umuvugizi wa fdrr ati yazanye birego mu gukingira ikibaba igihombo bakomeje guterwa M23 iyo umusirikare kandi yavuze ko nta n'imwe updf ifite nta mpamvu n'imwe updf ifite yatuma yishora mu makimbirane y'imbere muri repubulika ya demokarasi ya kongo keretse biri mu rwego rwo kwa gahunda y'akarere igamije amahoro nk'uko burigadeje denali felix kureyge umuvugizi w'ingabo za uganda bivuze dukiri muri kongo mabwire ko kongo yongeye guhakana ibiganiro na mventura inasaba amahanga guhana igihugu cy'u rwanda drc yongeye gushimangira ko itazigera igirana ibiganiro n'umutwe wa M23 nk'uko byari bikomeje kuvugwa mu makuru yagarutswe na Patrick muyaya usanzwe avugira leta ya kongo ubwo yaganiraga na bbc kuri uyu ya 15 yavuze ko guverinoma ya kongo itazigera iganira n'aba barwanyi ahubwo asaba amahanga akotsa igitu ndetse no gufatira ibihano uyu mutwe n'u rwanda ashinja ni ariko avuga ko rero mu by'ukuri urwanda rwo rubihakana yavuze ko mu mpamvu ziherutse kuzana minisitiri w'ingabo jean pierre bemba aherutse gukorera igoma rugendo atari ibiganiro n'abarwanye nk'uko byakomeje kuvugwa ahubwo ngo yaje guhumuriza abaturage bisake ndetse no kubizeza umutekano uhamye patrick ma yagize ati icyo turimo gusaba amahanga kiroroshye n'uko bashobora gukoresha ibiganiro mu kotsi gituta rwanda kugira ngo rureke ibyo rukomeje gukora mu burasirazuba bwa rdc patrick miya yavuze ko ibihugu bikomeye nka amerika bifite amakuru y'ubutasi ko u rwanda rufasha mventura ko ibyo byanagarutsweho muri raporo z'inzobere z'umuryango wa bumbyeroni mu gihe u rwanda rwagiye rugaragaza kenshi ko nta ruhare na rumwe mu rugamba ruhuza izi mpande zombi ati ntirwahwemye kuvuga ko ibibazo bya kongo bireba abanyekongo ni mu gihe urwanda narwo kandi rushinja republika ya demokarasi ya kongo gukorana n'umutwe w'inyeshyamba w ukorera mu burasirazuba bw'icyo gihugu rushinja uyu mutwe gusiga rero ukoze jenoside yakora wa 1994 kuva mu byumweru bishize mirwana ikomeye hagati m 23 n'ingabo za kongo frdc nfitmo bikorwa bazo nk'ingabo za sadek yibanze mu nkengero z'umuji wa sake uri mu birometero bike nka 5 mumajarugur ashyira uburengerazuba bw'umuji wa goma tukiri kandi muri iki gihugu cya repubulika ya demokarasi ya kongo hari itangazo ryashyizwe ku munsi wejo hanze n'igisirikare cya afurika y'epfo aho ryavugaga ko abasirikare ba afurika yepfo biciwe hafi y'umujyi wa goma igisirikare cya afurika yepfo sandif cyatangaje ko abasirikare babiri bacyo bapfirie muri repubulika ya demokarasi ya kongo abandi batatu barakomereka sandf mitangazo itangazo yasohoye yavuze ko abasirikare bapfuye n'abakomeretse bazize igisasu cyateye mu birindiro by'ingabo za Afrika y'epfo biri hafi y'i byabaye kwa gatatu tariki ya 14 2024 df kandi yavuze ko abasirikare bakomeretse bahise bajyanwa ikitaraganya mu bitaro bya mu mujyi wa goma kugira ngo rero bitabweho n'abaganga igisirikare ntikigeze gitangaza uwakiciye abasirikare gusa cyavuze ko iperereza ryimbitse rigikomeje kugira ngo amenyekane abihisha inyuma y'urugo rupfu rwabo afrika y'epfo ni kimwe mu bihugu bitatu byo muryango w'ibihugu byo muri afurika y'epfo sadek byohereje muri dc ingabo zo gufasha frdc na kiriya ghugumuri kiaihugu mu ntambara zihanganyemo n'inyeshyamba zo mu mutwe wa m imirwano hagati y'impande zombi imaze iminsi ibera muri tetwaiamassi iherereye birometero bike uvuyemu goma kuri ubu kandi frdc inyeshyamba za fdr abawazarendo ingabo z'uburundi niza sadek bamaze iminsi barwanira kugenzura umuji wa sake nubwo bwa mbere rero afurika y’Epfo yemeje ko yatakaje abasirikare muri iriya ntambara ikomeje kubera murasirazuba bw'igihugu cya kongo ihuza ihuriro ry'ingabo rifasha fpr ndetse n'umutwe wa mventura dukiri kandi murasirazuba ry'igihugu cya kongo rikambabwire yuko umuyobozi w'urwego rw'igihugu rw'ubutasi anel igoma akaba yarataye muri yombi azira mventura umuyobozi w'urwego rw'igihugu rw'ubutasi bwa repubulika ya demokarasi ya kongo muri goma bamwungirije babiri bafatiwe i goma boherezwa ikinshasa kuva ku mugoroba ku wa kabiri tariki ya cumi na gatatu ugashya bibiri na makumyabiri na kane ku mabwiriza ya generale Christian dayiwelle umuyobozi w'ubutasi bwa gisirikare demyapu ikintambo ari naho rero bafungiwe nk'uko amakuru agera kuri sikupu erudese doti neti dukesha inkura bitangaza fabien mwembwe akaba rero n'abamwungirije bombi umwe ushinzwe ibikorwa n'undi ushinzwe ubutegetsi barashinjwa gukorana n'umwanzi ari we mventura ariko iryo tabwa muri yombi ryagarutsweho n'ibitangazamakuru byo kuri interinete mu gihugu bivuga ko ryatangiye kuzana igitotsi mu mikoranire y'inzego zombi z'ubutasi urwa gisirikare n'urwa gisivere muri iya rero bivuga ko abashinja generale christian dayiwelle kutabaha ndetse no kudafatanya n'ubuyobozi bukuru bavuga ko rero uyu kuri ngo akwiye kubanza kuvugana na mugenzi we w'ikinshasa nawe ukora muri aneyere nk'uko bagiye babigarukaho uyu ngo niwe rero wagombaga guhamagaza ikinshasa abo bakozi be bafatiwe igoma akabanza rero kumva ibyabo mbere yo kubashyikiriza ubutasi bwa gisirikare nk'uko bagiye babigarukaho muri aneyeri bavuga ko umuyobozi wayo yatunguwe n'ifatwa ry'umuyobozi wa aneyere igoma yamwongerije ku buryo rero ngo havutse icyuho cy'agateganyo ku rwego rw'iyi serivisi y'ubutasi umwaka ushize urwego rw'ubutasi bwa gisirikare nabwo rwataye muri yombi abayobozi ba anel na dgm urwego rushinzwe abinjira n'abasohoka ibukavu boherezwa ikinshasa abo muri dgm rero bakaba baramaze gusubira mu kazi kugeza magingo ya ngaya ni kugenda bivugwa rero na makuru menshi cyane avugwa muri repubulika demokarasi ya kongo kuva muri bibiri na rimwe nibwo wongiye kubaduka umwuka mubi cyane nyuma yaho umutwe w'imventura wongiye gufata intwaro ushinja leta ya kongo ko ibyo bagiranye mu masezerano bategereje babishyubahiriza banze ibiganiro bavuga ko mu by'ukuri bakeneye ibiganiro barita yari biteguye kuba bajya ku meza bakaganira hakubahirizwa ibyari byashyizwe mu masezerano leta ya sekedi yarageranye n'umutwe w'imventura ariko nanone bavuga bati niba badashaka ibiganiro bakaba bifuza ko bahitamo inzira y'intambara tuwitaye nawe tugomba kuyirwana nk'uko ubuyobozi bwawe mu biyateri akenshi bwakunze kugeraho ibigarukok yaba jenoside itanga imakenga mukuru mu bya gisirikare ndetse na beretira bisima mukuru mu bya politiki bose bajyaho ibigarukokenshi cyane abavuga bati twegayengihe cya mbere twifuza nuko twifuriza amahoro repubulika ya demokarasi ya y'akongo by'imihariko uburasirazuba cyane cyane abaturage bavuga muri kinyarwanda ariko nanone mu gihe batarimo barabona amahoro cyangwa se bakomeje kwicwa bakomeje gukorerwa jenoside natwe ntabwo tuzi igihe dushyira intwaro hasi turite yariyo kuba twakwitabira ibiganiro cyangwa se turite yo kuba twajya mu ntambara yeruye mu gihe cyose leta ya kongo ikomeje kuvunira ibiti mu matwi idashaka kumva icyo tuyibwira ni kenshi rero byakomeje kugenda bigarukwa uyu munsi wa none byaroroshyeho gufata indi ntera cyane ko leta ya kongo ishinja igihugu cy'u rwanda ko aricyo gifasha uyu mutwami ventura kiwutere inkunga kiw'ibikoresho ndetse kikanohereza ngo namwe mu basirikare ngo kujya kuwufasha ku rugamba ariko nanone niba iri ku rwanda rukomeje kugenda ruhakana muri iyi minsi hari kampeni cyangwa se hari uburyo leta ya kongo ikomeje kugenda ishyiraho bugaragaza ko mu by'ukuri u rwanda rukomeje kugira uruhare rukomeye cyane mu bwicari bikomeje kubera mu murasira bwa repubulika ya demokarasi ya kongo hirya no hino yaba abantu ba nyabapolitike batandukanye muri kongo barakomeza kugenda babigarukaho gusa ariko rero u rwanda rwo umunsi ku wundi ruvuga ko nta mpamvu n'imwe yo kwivanga mu bibazo by'abanyekongo